ijanisha rinini ry'abantu bagwa mu makosa bitewe n'impamvu ebyiri nkuru: kutamenya no kwirengagiza amakuru bahawe. Bimaze iki kugira ishyaka ryo kumenya cyangwa kumva ibyo ubwirwa? Nubana natwe muri Menya Nibi ndetse n'ubutumwa bw'intumwa, uzunguka byinshi. Ese wari uzi ko imibare y'abiyahura mu bana buri munsi y'imyaka y'ubukure n'urubyiruko yiyongereye ku kigero cy'50% guhera mu mwaka w'1950? Ese nanone wari uzi ko abantu binjiye mu myifatire ya gitinganyi LGBTQ nyuma y'imyaka 3, 80% bagize ibitekerezo byo kwiyahura, naho 40% bakaba barabigerageje? Mbese ibi byose biterwa n'iki? Ese ubu bizashira? Twitege ko se hari ubuvumbuzi buzakorwa bwatuma abantu bakira ibibazo byo mu mutwe bakishima? Abantu bose bavuka kimwe utitaye ku ibara ry'uruhu, imiterere y'umubiri, ubushobozi mu by'ubutunzi n'imbaraga z'ubutware, agace cyangwa ibindi nawe washingiraho. Nyuma yo kuvuka, umuntu ararerwa kugira ngo azase n'abo asanze mu muryango, maze nawe azabyigisha abandi. Abanyarwanda bati imfura itega nka se, cyangwa se ngo umwana apfa mu iterura, bashaka kugaragaza ukuntu kurera ari ngombwa cyane. Rimwe na rimwe hari abavuka ntibamenye ababyeyi aribo twita imfubyi, abandi bakihakanwa n'abakiswa imiryango yabo, wenda kuko bavutse mu buryo butanyuze mu mucyo. Ibyago byaza bati niwe ubizana. Abandi bo bajya babura ababitagaho, bagatereranwa n'imiryango, bakabura epfo na ruguru. Muri make, umuntu agakora yarashariwe n'ubuzima, akaba nka Nawomi wiyatse izina rye, akabwira abantu b'i Betelehemu ngo mujye mu Nyitamara kubera ko nashariwe n'ubuzima. Nuko bombi barajyana bagerana i Betelehemu. Bagezeyo, abo mu mudugudu bose bahagarika imitima nabo. Abagore barabazanya bati, uyu ni Nawomi se? Arabasubiza ati, ntimukanyite Nawomi, ahubwo mujye mu Nyitamara, kuko Uwiteka yangiriye ibisharira cyane. Rusi, igice cya mbere, 19:20. Muri ubu buzima, umuntu wese aho ava akagera agira ibibazo bimuvuna mu mutima. Nyuma y'uko Adamu akoze icyaha, Imana yaramuvumye hamwe n'uwo bashakanye n'abazabakomokaho bose. Kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti, kugwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda. Uzajya ubyara abana ubabara, kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe, nawe azagutwara. Na Adamu iramubwira iti, ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije ko utazakiryaho, uzaniye ubutaka kuvumwa, iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibibuvamo ugombye kubiruhira. Itangiriro, ibice bitatu, 16:17-17. Isi yabaye mbi cyane, icyo umuntu ataremewe kimugeraho. Nk'uko kurisha isosi kanya bidashoboka, niko imibabaro yaziye umuntu atari kubasha kuyihanganira kugeza n'uyu munsi. Imana ubwayo yari ibizi ko abantu ubu buzima bw'akaga kangana gatya batabushobora. Iyo umuntu ataramenya Imana, yishakira uko yakwikura mu kaga ngo arebe ko kamere yo kwishima Imana yamuremanye atarakora icyaha, ngo mu bugingo bwe haze umwurira w'inyota yayihaza. Bamwe bishora mu busambanyi, ibiyobyabwenge, ubusinzi, kwambara imyenda y'igiciro cyane binarenze ubushobozi bwabo, bibyara ubwibone no kwifuza gukabije bijyana mu bindi byaha nk'ubujura. Muri iki gihe, bamwe bimutse mu isi dutuye, ubu bagiye mu isi y'imbuga nkoranyambaga social media, kuko ariho bakundwa cyane. Byose babikora ngo binezeze. Inkuru ibabaje ni uko inyota yiyongera kurushaho aho gushira cyangwa kugabanuka, bikamera nko kunywa amazi arimo umunyu. Ikigaragara ni uko umuntu wese ahora ashaka ibyisumbuyeho buri munsi. Salomo yari afite abagore 700 n'inshoreke 300. Yari afite abagore b'imfura 700 n'ab'inshoreke 300, nuko abagore be bamuyobye umutima. Abami ba mbere, ibice 11:3. Byose yabikoreye guhaza irari ry'umubiri we, gusa ntabwo ryahaze kuko yashakaga umugore w'1,000. Gusa uwo mukobwa yaramwanze. Wabibona mu gitabo cy'indirimbo ya Salomo. Si Salomo gusa, na Dawidi umugaragu w'Uwiteka yishe umugaragu we kubera umugore, nubwo yari asanganywe abagore benshi. Herode nawe yishe Yohana Umubatiza,
uko yamubuzaga gushaka Herodiya yari asanganywe abagore. Hari abantu nka Akani. Maze Yosuwa abwira Akani ati, mwana wanjye ndakwinginze wubahe Uwiteka Imana y'Abisirayeli, uyaturire maze umbwire nonaho icyo wakoze ntumishe. Akani asubiza Yosuwa ati, ni ukuri nacumiye ku Uwiteka Imana y'Abisirayeli, uko nabigenje nuko. Nabonye mu miryango umwambaro mwiza wa shinari na shekeli z'ifeza 200 n'umuhimba w'izahabu w'igipimo cya shekeli 30. Ndabyifuza mera ko ndabyenda mbisha mu gitaka biri mu ihema ryanjye hagati n'ifeza iri munsi yabyo. Yesuwa ibice 7 mungo 19 na 21. Abintumwa Pawulo yavuze baguye kubera gukunda imiya. Kuko gukunda imiya ari umuzi w'ibi byose. Hariho abantu bamwe bazirarikiye barayoba bava mu byo kwizera bihandisha imibabaro myinshi. Timoteyo wa mbere ibice 6 mungo 6 kugeza ku 10. Hari ingero nyinshi cyane muri Bibiliya naho utuye. Iki cyorezo cy'inzara tutazi ntigishira. Abagiriki basengaga Imana nyinshi, imitima yabo yabemezaga ko hari Imana ikomeye isumba izindi, bakayubakira igicaniro ahari inkoni zitazabagirira nabi. Nuko Pawulo ahagarara hagati ya Areopago aravuga ati, bagabo b'Abanyetenayi, mbonye muri byose ko mukabije kwibana mu by'idini. Ubwo nagendaga nitegereza ibyo musenga, nasanze igicaniro cyanditsweho ngo icy'Imana itamenywa. Nuko iyo musenga mutayizi niyo mbabwira. Ibyakozwe n'intumwa ibice 12 mirongo 22 na 23. Ibi nabyo byaterwaga n'inyota yo kutanyurwa. Ese ko tubonye twugarijwe n'icyorezo dukora iki? Guhora twumva tutuzuye bishyira ryari? Ubusharirwe bwo mu buzima twakuriyemo buzakurwaho n'iki? Ese n'urushako kubyara abana, akazi k'inzozi zanjye, ubucuruzi ndota buzatuma numva nuzuye? Ubwo bisobanuye ko tuzaba kwisura isambire byinshi igasohoza bike. Ibiragano cyangwa se generasiyo by'inyokomuntu guhera muri Aziya ukamanuka Afurika ugasoreza muri Amerika byashakaga iki gisubizo? Yesu Kristo. Nyuma yo gushaka no kugerageza byose, usanga uri ibyo warwaniraga ari ukumenya uko ukomoka kugira ngo ukure ugire ubuzima bwuzuye. Inzira zose urimo ushaka ibisubizo byo kugubwa neza, haba ubusinzi, ibiyobyabwenge, ubusambanyi, imbuga nkoranyambaga, kugira abakunzi benshi, imperuka yazo ni Yesu Kristo watumwe n'Imana nyakuri kugira ngo twongere dusubirane umwimerere w'ubuzima bufite intego. Imana burya ntabwo uri kure y'abantu nk'uko Pawulo yabivuze. Kandi koko yaremye amahanga yose y'abantu bakomoka ku muntu umwe ibakwiza mu isi yose. Ni nayo yasizeho ibihe by'imyaka ko bikura nk'uko yategetse, igabaniriza abantu ingano z'aho batuye kugira ngo bashake Imana ngahari babashe kuyibona bakabakabye. Kandi koko ntiri kure y'umuntu wese muri twe. Ibyakozwe n'intumwa ibice 12 umurongo 26 na 27. Muvandimwe, nta kintu umuntu yakora ngo yishime. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize ubugwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukangurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose. Isaya ibice 61 umurongo wa 1-2. Ese byamarira iki umuntu utunze ibyo mu isi byose ntabona ubugingo buhoraho? Yesu Kristo niwe irembo rya kugeza ku munezero wuzuye. Ntazagukomeretsa ahubwo azakomora. Mwese abarushye n'abaremerewe, nimuze munsange ndabaruhura, mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Matayo ibice 11 umurongo 28 kugeza ku 30. Umuntu wakira Yesu Kristo nk'Umwami n'Umukiza ni we wenyine ushobora kunyurwa muri iyi si kandi akagira ibyishimo mu mutima we bitava ku kindi. Intumwa Pawulo idushishikariza kunyurwa n'uko turi muri Yesu Kristo. Icyakora koko kubaha Imana yo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi,
kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kuyivanamo. Ariko ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije tunyurwe nabyo. Timoteyo wa mbere ibice bitandatu umurongo wa gatandatu kugeza ku wa munani. Indunduro y'ubuzima bwo kwizera n'ubugingo buhoraho. Kuko hano tudafite umudugudu uhoraho, ahubwo dushaka kuzaza. Abaheburayo ibice 13 umurongo wa 14. Aha niho imibabaro yose izashirira. Ntabwo tuzongera gusuhuza umutima ukundi, nta mfubyi, abapfakazi, incike, gupfusha, abana batateganijwe, gutongana, inzara, ubukene, gusuzugurwa, kwangwa, gufatwa ku ngufu, intambara, gukubitwa, kwigunga n'ibindi. Niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Abaroma ibice 10 umurongo wa 9. Nawe ngwino kuri Yesu mugirane ubucuti butazwi n'umuntu uwo ari we wese, umuhozeho amaso ntuzicuza na rimwe. Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi, kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana. Kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwa, namwe muzahera ko mwerekananwe nawe muri mu bwiza. Abakorosayi ibice 3 umurongo wa 1 kugeza ku wa 4. Uyu mwanzuro waguhindurira ubuzima, wowe, abawe n'abazagukomokaho bose.